tumuzi nka Rambo. Nubwo tumuzi nka Rambo, gusa afite andi mazina yiswe n'ababyeyi. Ese amazina yiswe n'ababyeyi urayazi? Niyo uyu munsi nje kukubwira. Ndakubwira ibintu byaranze uyu mugabo. Gusa tumuzi mu mafilime menshi, nka filime yandikiyemo izina akayisigamo ibigwi muri filime zakunzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Iyo filime bayita First Blood. First Blood ni ibihe bigwi yandikiyemo? Mbere na mbere reka tureke kugenda twihuse, tumaze tumenye uyu mugabo tuzi nka Rambo ni muntu ki. Uyu mugabo tuzi nka Rambo, amazina yiswe n'ababyeyi be ni Sylvester Stallone. Sylvester Stallone w'umunyamerika, akaba azwiho ko yabaye no mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nubwo yabaye mu gisirikare cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ariko ubu ngubu muri aka kanya azwi nk'umukinnyi wabigize umwuga muri filime, muri sinema, kuri social media azwi nk'icyamamare, umuntu uhereza abandi bantu motivasiyo y'uko ibintu bakoze bashobora kubigeraho. Uyu mugabo ni umunyamerika koko pire byuzuye, kubera ko mama we ni umunyamerika, papa we ni umunyamerika. Ni umugabo wigeze gutungaho abagore 3, akaba afite abana 5, abahungu 2 n'abakobwa 3. Uyu mugabo ni umunyabigwi, dore ko yakinye filime nyinshi cyane, akagira na filime ahurizamo ibyamamare byinshi cyane, nka filime bita Expendables. Mbahaye ikaze. Gusa mbasaba no gutera inkunga iyi channel, mukora subscribe kugira ngo duzakomeze tugendane. Ubuzima bw'ibyamamare bibayeho gute, bikora bite, byateye imbere gute mu isi ya sinema yirukanka gucya. Turakomeza ariko tugende ku bijyanye na Rambo. Twamaje kumenya ko Sylvester Stallone afite abana 5. Ese wakibaza uti hari abana bamwe mu ba Sylvester Stallone bari gutera ikirenge mu cya papa we bagakora umwuga nk'uwo papa we yakoze yanditsemo izina? Yego koko, ibyo wibaza ni ukuri. Sylvester Stallone yabyaye abana benshi, abyaramo abakobwa 3, ariko bamwe batangiye kwinjira muri filime, dore ko hari n'abakobwa bagaragara muri filime yakinye bita Rocky. Uwitwa Sofia Stallone agaragara muri filime Rocky ari kumwe na papa we. Nureba neza uzabonamo umukobwa ukina muri filime bita Rocky, izina rye yitwa Sofia Stallone. Ni umukobwa umwe mu bakobwa ba Sylvester Stallone. Undi mukobwa ni umukobwa bita Natasha Stallone. Natasha Stallone we azwi cyane kuri social media kuruta uko azwi muri filime. Abahungu bese bo wakibaza ngo bakora iki? Ugakomeza ukibaza uti se abagore be bo bakora iki? Ni uruhe ruhare bagaragaza muri filime z'umugabo wabo? Ni ibihe bigwi, ni ibihe bintu bakora bigaragarira muri filime ku buryo umuntu wese ashobora kubyibazaho? Nk'uwo mugore bita Natasha Stallone, we agaragara muri dekorasiyo y'aho filime zirabera. Ese kuba agaragara mu biranga ubwiza bwo muri iyo filime, kwambika abakinnyi, byo we bimuha amafaranga angana iki? Ni izihe filime uyu mugabo Sylvester Stallone yakinye zizaguma mu mitwe y'abantu? Nizo ngiye kukubwira, ariko wibuka gukora like, share, ugatera na comment. Tuzavuge kuri nde ubutaha. Filime zahinduriye ubuzima uyu mugabo, tutagiye kure cyane turahasanga filime bita Rocky.
tuhasange filime bita First Blood. yo ni akarusho, dore ko iri muri filime zinjije agatubutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ku buryo ukivuga umugabo bita Rembo n'uruhinja rukivuka ako kanya ruhita rutangira guseka rukamanika amaboko. Ni ibiki se uyu mugabo yakoze kugira ngo yinjire mu mitima y'abantu bose batuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Gukora cyane, kwihiringa, kwicwa n'inzara mbere na mbere, ariko gukorana inzara umunyarwanda yavuze ko bituma ishira. Ushaka gukira inzara koko arayikorana. Niryo jambo uyu mugabo yagendeyeho, dore ko mu minsi ya mbere y'uko yamamara hari n'igihe yararaga ku mihanda, bikamusaba no kugurisha imbwa yari afite, akayigurisha amadolari 25, ariko akaza kugira ubushobozi kubera ko yari yifitemo impano yo kwandika filime, aza kugurisha filime ye, filime ibihumbi 150 by'amadolari y'Amerika, ariko iyo filime ntayikinemo. Yababwiye ko bidashoboka, bumvikana ko bagomba kumuha ibihumbi 35 by'amadolari y'Amerika, ariko iyo filime akayikinamo. Ariho yatangiriye no kugaragarira muri sinema ny'Amerika, akagaragara nk'umuhanga ibindi bigo bikinisha filime